Mama, kubera iki buri munsi mbona ukari? Mama, kuva mu bwana bwanjye ntiwigeze unyishimira kugeza aho ngejeje. Mama, ndakwinginze niba hari n'ikosa nagukoreye, umbabarire rwose. Urimbwire ngo usabye imbabazi. Katembabara, ndagushaka gukora mu maso yanjye. Ndagushaka gukora mu maso yanjye, katembabara. Ngenda ndakugushaka. Mama, ndakwinginze. Thank you.
Muraho hano mumeze mute? Turaho nta kibazo rwose. Twari twaraburanye. Maze iminsi mu kazi hirya iyo ngiyo sinari narabonye umwanya wo kuza kubareba. Urakoze huko. Ariko inkuru numvise ngo bimeze gute Gatesi? Ngo nde? Gatesi. Iki byagenze bite? Nsobanurira. Nuwase gute se? Gakire rambe mugiye Gakire uriya baheruka gukatira burundu.
Byagenze biteze. Ufite aho muhuriye? Ananiye kubyakira iyo mubonye mbonurize buza Muraho. Muraho neza. Mukuru y'imyiza. Mwese. Nari mbonye uciye ku rugo. Nza kukureba mu nkubazi. Segatesi waba waramushatse? Ukajya umbwira iby'uriya mwana. Nta nubwo mba nshaka kubyumva kandi nawe urabizi. Ariko buriya ugomba kwibuka kuri yari umwana wawe. Kandi ikindi ugomba kumukorera buriya. Ugomba kumwigisha. Akamenya ko aya mateka yose uko byagenze ko buriya n'umwana nta kintu azi. Twibuke, twigishe, turinde ibyagezweho. None se ubu ngubu nabigenza gute? Reka nkwereke rero. Ngwino hano nkwereke. Hari abantu numvise bambwira ko ari, tugende nkwereke inzira ujye kumushaka.
Gote si mwana wanje. Gote. Gote si. Wigenda mwana wanje ndagukunda. Mwana wanje. Mama. Mwana wa. Nakumwanga. Akamubwiza kuri mwana. Akamubwira uko byagenze mwana wanje. Mbabarira. Iso niwe wamemukiye. Mu ntambara yamfashe ku ngufu umwana wanjye anenda yawe kandi ari we wishe ababyeyi banjye mwana wanjye ntagije nananiwe kubyakira ntabwo umwanga mwana wanjye narakubyaye ariko izo yaramemugiye nuba arafunze ariko byananiye kubyakira mwana mbabarira ndagusaba imbabazi uri umwana wanjye rwose ndi mama wawe mbabarira nanjye ntabwo yari ngiye kwari ukubera guta umutwe mbabarira mwana wanjye mama gati mwana we gati gati Mana we, kuchiri wana mimi